Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Murasuhuzwa na mwene so Nzeyimana Alexis nk'uko bisanzwe kuri no channel yacu abana b'Imana TV. Muhaye karibu kandi mwami Imana akomeze abishimire, ndetse natwe abemeye gutegereza kugaruka kwe, ndetse abamaze kumwakira mu mitima yacu dukomeze tunezezwe no kugendana nawe, arushaho kudusobanurira kandi no kuduhishurira imigambi mibisha ya Satani, ndetse imigambi y'umwijima yo abenshi barimo kuyoberamo. Nta bundi buryo rero tuzasobanukirwa n'uko gukora kwa Satani bitari gusoma Bibiliya tukumva ikirimo ntitwihute nka ba bandi ngo bihuse, hanyuma Abanyarwanda bakavuga ngo nta wihuta nk'uwayobye. Twebwe rero ntabwo dukwiriye kugenda nk'abatazi iyo bajya, ahubwo tugende tuzi ibyo turimo, tuzi ibyo twizera, kandi twumva neza mu by'ukuri dusobanukiwe n'ibijyanye no kwizera kwacu n'ibyiringiro byacu. Imana rero y'amahoro ikomeze itugirire neza. Tugiye gukomeza gusoma Bibiliya uyu munsi. Umutwe w'amagambo nawise intambara z'Uwiteka, cyangwa se tureke Uwiteka bari urwana. Inshuro nyinshi muzumva tuvuga ko ubwoko bw'Imana buri ku rugamba, ariko Pawulo yaravuze ngo ntabwo urugamba turwana rw'umubiri n'amaraso. Ntabwo intambara turwana ari izo mu mubiri, intambara z'umwuka. Kandi izo ntambara z'umwuka hari uwazinesheje, ni Kristo. Rero iyo tumufite, izo ntambara ubwazo zirirangiza. Mureke dusome kuva igice cya 14 guhera ku murongo wa 10. Haranditse ngo Farawo abatuze, Abisiraheli bubura amaso babona Abanyegiputa bahuruye inyuma yabo, baratinya cyane. Abisiraheli batakira Uwiteka, babaza Mose bati, nta mva zari muri Egiputa kutuzana ngo dupfire mu butayu? Iki cyatumye utugirira utyo, udukura muri Egiputa? Ubwoba bubateye kwicuza icyatumye bava mu Egiputa. Nk'uko benshi bajya bavayo ariko bakiri mu nzira, bataratera n'intambwe imwe, bakiri ku butaka bwa Egiputa, n'ubundi babona ibibarwanya, babona Satani n'abadayimoni n'ingabo z'umwijima zose zabahagurukiye, bagatangira kwibaza uko biri kugenda. Nuvuga ngo hano Egiputa irashushanya ubwami bwa Satani, cyangwa se mu byaha. Kandi mu mwijima uhora wifuza kuva, cyangwa se igihe runaka ukaba wabona n'uburyo bwo kuhava, nyamara wagera mu nzira ugatekereza uko biri bugende, ukabona kwigumira muri Egiputa byaruta ko watangira urwo rugendo rugana i Kanani. Ni Kanani yo mu ijuru mvuga hano. Ukabona kuva mu bwami bwa Satani biguteye impungenge, ndetse ufite ubwoba bwo gupfa. Abenshi bagahitamo kwigumira
ba Satani babizi neza, babizi neza. Babizi neza uzasanga abenshi bakubwira bati erega Yesu turamukunda, dushaka gukora neza, dushaka gushimisha Imana, ariko iyo ariko ugasanga bajya kuguha impamvu zituma bakomeza bakaba muri ibyo ngibyo babizi neza yuko binyuranye n'ubushake bw'Imana. Ndetse abenshi bene bababaza, abenshi bene bababaza bagahura bumva bafite agahinda k'ibyo bakora, k'ibyo babamo, ariko kubw'inyungu z'akanya gatoya, kubw'ibihendo bya Satani, bakavuga bati Imana igihe kizagera hadukure. Bakavuga bati Imana irababarira, ariko Imana irababarira igihe ntabwo ngiye kubihakana, ariko se kugeza ryari? Umwuka w'Imana azaruhanya nawe kugeza ryari? Hari benshi abari wa muntu wari uri mu nzira yo kwakira agakiza, ariko ibibazo byaza, reka no kubirondora ko ntabwo biba ari bimwe ku bantu. Ibibazo byaza nk'uko abantu ba Isiraheli bari bagoswe n'imisozi impande n'impande, impande zombi, imbere ari inyanja, inyuma ari Abanyegiputa, ari ingabo za Farawo, ndetse ngo babatuze, nivuga ngo bari rwose bari babegereye cyane, batangira kwitotomba, batangira kubaza Mose impamvu yabakuye mu Egiputa, batangira gutekereza ku mva zo muri Egiputa, kumva imva zo muri Egiputa ari nziza kurenza kujya mu butayu. Abenshi banze kugundira agakiza kubwo gutinya kwicwa n'inzara, kubwo gutinya gukena, kubwo gutinya kubura icyubahiro. Nyamara n'ubundi muri Egiputa ntabyo bari bafite. Ariko Satani ni umugome kugeza hahandi abereka yuko gukomeza gukora uburetwa ari byiza kurenza gukomeza urugendo, cyangwa se byari byiza kurenza kuhava. Bakomeza kunezeza Farawo, bakomeza kunezeza Satani, bakomeza kunezeza ingabo za Satani, bakomeza kunezeza abadayimoni, bakaguha intica ntikize, ariko ukumva utabivamo kubwo gutinya ingaruka zo gutangira urugendo rugana mu ijuru. Murongo wa 12 navuga ngo sibyo twakubwiraga muri Egiputa tuti tureke dukorere Abanyegiputa, kuko ikiruta ari uko dukorera Abanyegiputa biruta ko dupfira mu butayu. Ubundi butayu bushushanya ibigeragezo, ubutayu bishushanya ibibazo, ubutayu nta buzima buhaba busanzwe. Nyamara inzira y'i Kanani ica mu butayu, inzira y'i Kanani inyura mu butayu, igomba guca muri ibyo bibazo byose. Yesu yaravuze ngo
ushaka kunkurikira yiyange amurikire ndetse aravuga ngo abantu kugira ngo bamukurikire bagomba gusiga se na nyina ushaka gukurikira Yesu bagomba gusiga se na nyoko ugomba gusiga bya bindi byose byakunezeza ugomba gusiga byose byose ukaza amaramasa ugakurikira Yesu kuko ukunda ngo ababyeyi be kumurutisha Yesu ntabwo zaragugamo iby'Imana ukunda abana be ukunda akazi ukunda amafaranga ukunda icyubahiro ukunda ubwiza ndetse uwikunda kurushwa akunda Yesu Yesu avuga yuko uwo muntu atagomba kuragwa mu by'Imana ufite ikindi kintu cyacyo cyose akunda kurusha Yesu ibyo byose azabibura ibyo byose akunda azabibura kandi abure n'ubugingo buhoraho rero hangaha abangaba bakunze ubuzima bw'igihe gitoya bari bakunze kuramira mu bucakara bwo muri Egiputa bibatera gutinya Farawo urumva ko bavuga ngo nibyo twakubwiraga n'ubundi Mose akibageza igitekerezo cy'uko Imana ishaka kubakura hariya kuko Mose yarabisobanukiye ko atari urimo kubakura hariya ari Imana n'ubundi bagize impungenge nk'uko benshi uyu munsi wa none Satani akomeje kubatwaza igitugu kubwo gutinya ubuzima bwo kubaho badafite ibyo kwa Satani badatungishijwe na Satani badafite icyubahiro badafite akazi badafite amafaranga badafite ibyo bita ubuzima ariko bya hano mu isi abenshi si uko bayobowe yuko ibyo bintu barimo ingaruka zabyo cyangwa se amaherezo yabyo ari mabi abenshi ntabwo ari uko bayobowe yuko ibyo ngibyo barimo amaherezo yabyo ari ukujya mu irimbukiro mu muriro utazima ugomba kujyamo Satani n'abamuyobotse ariko uzasanga umuntu akubwira ati ni ubuzima n'Imana irabizi ariko ntabwo Imana ari byo ishaka ntabwo ari cyo Imana igushakira izo ntambara zose ziguhagurukiye izo ntambara zose ubona zikuzengurutse ntabwo zakagombye gutuma uta ibyiringiro babigere hahandi wumva kwibera kwa Satani ari byiza kurusha ko wahava ku murongo wa 13 Mose asubiza abantu ati mwitinya mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekere aya magambo meza nta kindi kintu na kimwe Mose yari yishingikirijeho ayavuga yari yishingikirije ku kwizera yari yatewe no kwiringira Imana itabeshya yandi yamubwiye ngo tuzajyana Mose we ibi byiringiro bifite muri we ibyo indi
birivuga ngo abafite mwene ibyo byiringiro ntabwo mwene ibyo byiringiro bikoze isoni. Mose ibyo Abayisiraheli barebaga niwe yarabirebaga, niwe yari umuntu, nta kindi kintu na kimwe yari afite. Bibiri tugura kuretse inkoni yari afite mu ntoki, nta kindi kintu yari afite. Mose abenshi muri aba ngaba bari bafite ubwoba bungana gutya bari abasore kumurusha, kuko Mose yari ageze mu zabukuru. Mose yari afite imyaka 80. Birashoboka ko iyaba gifite imyaka 40 cya gihe yasanze umunyegiputa arimo kurwana n'umuheburayo akica umunyegiputa, kirya gihe yari agifite ibyo kwirata, yari agifite ibyo yakwishingikirizaho, kuko ngo yishyurira umusore w'umunyegiputa. Yari akibaza yuko hari icyo yakora kubw'ishyaka ry'ubwoko bwe. Ariko ahangaha ndababwira ko Mose uhagaze ahangaha urimo kuvuga aya magambo uretse kwiringira Imana gusa, imbaraga z'umubiri zari zararangiye. Ndetse twibuke ko Imana imutuma yayibwiye ngo ntabwo nshoboye kuvuga. Yarageze hahandi n'imbaraga zamushiranye, no kuvuga ari ikibazo. Ariko reba aya magambo yuzuye imbaraga yari afite, ashingiye ku byiringiro, ashingiye ku kwizera Imana no umutima we wahamanyaga n'umwuka wera ko Imana iri mu ruhande rwabo. Kandi nta muntu n'umwe mu isi ushobora guhagarara imbere y'Imana ngo ayikome mu nkokora, kuko Imana niyo yari yaragambiriye kera gukura abanyayisiraheli muri Egiputa ikabajyana i Kanani. Niyo yonyine, nta mirimo yo gukiranuka bigeze bakora, ntayo. Yewe nta nubwo bigeze bababazwa n'ibyo bakoreragayo. Buno buretwa barabukoraga nyine, bari barabwakiriye imyaka 130. Abahunga bose bahagaze ahangaha basekuruza b'ibihe birenga 10 usubira inyuma, bari barahiguye muri ubwo buretwa, bari baravukiye muri ubwo buretwa bwo kwa Farawo. Nk'uko abenshi uyu munsi wa none barimo kwanga kwakira agakiza ka Kristo, bavukiye mu byaha, bavukiye muri za karande, bazi neza yuko nta cyiza kiba mu byaha. Base baguye mu byaha, banyina baguye mu byaha, inshuti zabo zaguye mu byaha. Yewe navuba ahangaha hari abo bazi baguye mu byaha, hari abo bazi bashobora kuvuga ngo kanaka ararimbutse, kuko niba kanaka yarapfuye ubuzima bwe bukarangira hano ku isi ari umusambanyi, kanaka ubuzima bwe bukarangira muri za ngeso zose zidashimisha Imana, bya bindi byose bidashimisha Imana, nabo ubwabo n'abagabo kubihamya yuko abo bantu barimbutse. Nyamara baracyavuga ngo mbese nava muri ibi ngibi nkajya hehe, nabaho nte? Bagahitamo kurimbuka babireba, bakanga kwakira agakiza ka Kristo, bakanga kwakira Yesu gukiranuka kwacu, nkuko twabibonye muri Ezekiyeli 23 umurongo wa 6. Uwiteka gukiranuka kwacu iryo zina rya Yesu Ezekiyeli yavuze. Bakanga kumwakira, bakanga kwakira uko gukiranuka, bagakomeza gukiranirwa kubwo gukunda, kubwo kwikunda, kubwo gukunda amagara yabo, kubwo kwibaza ngo ejo bizagenda bite,
Mariya Yesu yaravuze ngo ukunda ikindi kintu cyacyo cyose kunduti ukimurutisha ubwo nguwo abacuye kubiri n'ubugingo buhoraho. Ku murongo wa 14 na usomye ngo Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekere. Uwiteka ari bubarwanirire namwe mugiye gute mwicecekere. Iri jambo mwicecekere muri cyo akarongo kuko ni ku intambara zose zo mu buryo bw'umwuka zirwanwa. Insinzi ya mwene muntu ku ntambara zose agabweho na Satani, ku bitero byose Satani amuhagurukiriza, zose zirangizwa no kwicecekera. Twitekerezeho, wowe unyumva ubyibazeho, wibaze ngo mbese intambara zije bigenda bite, ndaceceka, ndatuza cyangwa ndasakuza? Abenshi intambara ziraza, hari icyateye cyitwa gusenga bagasakuza ye. Bagasakuza bakabwira Imana ukuntu Satani abanga, bakabwira Imana ukuntu ariko Bibiliya ivuga ngo magambo menshi abamo ibicumuro. Inshuro nyinshi hari n'igihe usanga urimo guhimbaza Satani, urimo kugaragaza ibikorwa bya Satani kandi atari cyo uhamagariwe. Ubundi twahamagariwe ko mu kanwa kacu indimi zacu zakagombye guhimbaza Imana gusa. Amagambo atari yo gusingiza Imana no guhimbaza Imana no kurata Imana yakagombye kubura, kwagombye guceceka. Rero abenshi iyo bahuye n'intambara barasakuza. Muri kwa gusakuza bagatangira bakirwanirira, ndetse rimwe na rimwe bagashiduka bazi ngo arimo ararwana na Satani. Ntabwo ushobora kurwana n'umuntu umuteye umugongo. Nyamara gukizwa cyangwa se kwihana ni ugutera umugongo Satani. Ababwira yuko mukwiriye guhaguruka mukarwana na Satani barababeshya. Barimo barabagabiza Satani kuko ntabwo Satani mushobora kumurusha imbaraga. Kuko iyo bakubwira ngo haguruka uhangane na Satani, ni ukuvuga ngo baba bakubwiye ngo ongera urebe aho urimo kuva, aho urimo guturuka. Oya, ntabwo aricyo gisubizo Imana itanga. Ntabwo ari rwo rugamba Imana ishaka ko turwana. Imana irashaka ko twicecekera, tugatuza, ikaturwanirira. Bitari ibyo ngibyo, tuzaba twibona mu maboko ya Satani nyine. Kandi abenshi niko byagenze, baguye mu maboko ya Satani bibeshya ko ngo barimo kumurwanya. Icya mbere, babuze guceceka ngo batuze, bategereze, barebe kugira neza kw'Imana, ahubwo barashakuje. Urabizi byagenze gutya na gutya na gutya, Satani shawu n'umugome kozi w'Imana urabyumva ni ukuri udusabire. Imana irabizi neza, izo ntambara irazizi neza, ndetse mbere yuko iguhamagarira kuva mu bwami bwa Satani yari ibizi neza ko ibyo byose bizabaho. Rero urabwirwa uyu murongo, aya magambo ari ku murongo wa 15, ku murongo wa 14 ngo Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekere. Mwicecekere.
nuvuga ngo nimudaceceka mugakomeza mugasakuza ntabwo urwo rugamba Imana iri buruzemo ntabwo Imana ishobora kuza kurwana urugamba rurimo induru n'urusaku rurimo kuganya Murongo wa cumi na gatanu Uwiteka abaza Mose ati niki gitumye untakira bwira Abayisiraheli bakomeze bagende bagire gute basubira inyuma bajye guhangana bace ku ruhande bakebereze hoya bakomeze bagire gute bagende nawe Uwiteka arakubwira ngo ukomeza ariko uru rugendo arimo kukubwira gukomeza ni uruhe ni urugendo rw'agakiza ni urugendo ruva muri Egiputa rujya i Kanani rujya i Siyoni ni urugendo rw'agakiza aya magambo arabwirwa abarutangiye bakaba barimo bahuye n'intambara Satani akaba agabyeho ibitero bareba impande zose imbere n'inyuma no ku mpande hose bagasanga bagoswe niho barimo kubwirwa iri jambo ngo nimukomeze kuko Imana iri bubarwanirire mwicecekere mukomeze ariko mugize gute mwicecekeye muyigirire ibye nimugire ibyiringiro nimuyiringire nimwiringire Uwiteka nk'uko Mose yarabyiringiye Uwiteka abaza okay umurongo wa cumi na gatatu ngo nawe umanike inkoni yawe urambure ukuboko hejuru y'inyanja uyigabanye Abayisiraheli bace mu nyanja hagati nko ku butaka yego icya mbere guca mu nyanja hagati mu mazi y'inyanja ubundi bisobanura kubatizwa bisobanura gupfa bishushanya gupfa gupfa ni ugupfa kuri kamere zose zo muri Egiputa za kamere zose wanduriye muri Egiputa bya bindi byose muri Egiputa bakora niba utangira urugendo rw'agakiza bikwiriye gusigara mu nyanja ariko aho ngaho abanyarwanda bavuga ngo bya nyuma bica amazuru aho ngaho urumva ni ku iherezo ryo gukora imirimo yo mu Egiputa rero Satani ashyiramo imbaraga zose arwana urwa nyuma niyo mpamvu igihe cyose ufashe umwanzuro ubona bikomeye amajwi akubwira ko bikomeye abaguha ubuhamya abaguca intege nawe ubwawe ukica intege nuko ubuhagaze neza ku mva yawe nk'umuntu w'umubiri nyamara Uwiteka arakubwira ngo komeza ujye imbere abandi bakubwira ngo Satani ngo nahaguhagurukira ngo urwane nubwangu urahindukira wongere utera urebe muri Egiputa urahindukira urebe Satani urebe bya bindi byose bikugose birushaho kugutera ubwoba Uwiteka arakubwira ngo komeza avansa
komeza urugendo komeza nukwango nta kindi ureba imbere nta kindi urangamiye naho urimo kujya intambara zirahari yes ariko wamaze gusobanukirwa neza yuko imana iri buzirwane kandi abenshi dufite experience nta nubwo ari ubwa mbere ntabwo ari urugamba rwa mbere imana igiye kuturwanirira na za zindi yarazinesheje none se kwica izindi zazo zuteye ubwoba ni ukuvuga ngo turatumbira tugatumbira aho twerekeza Paul yavuze ngo ntidufite gusubira inyuma kuko ngo abasubiye inyuma bose baraguye bararimbutse naryo jambo yakoresheje usubira inyuma uzi ko ngo ugiye guhangana n'ibibazo urugamba ruhinduye urwawe kandi urugamba ari urw'Uwiteka waruhindura urwawe ukarugwamo abasubiye inyuma bararimbutse rikiraho kwirwanirira rikiraho gusakuza rekeraho usakuza urusaku ruke kuko nubundi gusakuza imyaka umaze usakuza imyaka umaze usenga imyaka umaze wirukanka mu bagusengera ubwira abahisi n'abagenzi ibazo ufite ntago byakemetse uyu munsi rero Uwiteka niba kubwira ngo ceceka funga kinwa ceceka ceceka mu gifaransa bavuga ngo tezivu cyangwa tetwa ceceka ceceka imana irwane cyangwa se niba ubyanze komeza usakuze noneho turebe icyo bikumarira ubundi se byakumarira iki ubundi se abandi byagize icyo bimarira n'ibandi uyu muntu atabaza Imana bya ntabwo Imana izanwa n'urusaku Imana irahari Abanyayisraeli ntabwo bayibonaga ariko Uwiteka ntabwo tumubona ntabwo tubona Mose amuhamagara ngo ava ahantu runaka nk'uko benshi babikora uyu munsi wa none nk'uko benshi uyu munsi wa none amaguru ashya amaguru agashya urimo ngo kujya gushaka Uwiteka mu bihuru bite kuba mu bihuru uba mu misozi uba mu buvumo uba mu mazi uba mu bidaturwa ngo ni Uwiteka bwoko ki Uwiteka ari kumwe nabo nta rugendo Mose yigeze akora ajya kubwira Uwiteka Mose yabwiye Uwiteka aramubwira ati kwecyo unakira bwira abantu ba bakomeze Mose we kubwo kwizera kubwo kwiringira Imana kubwo kuba yari nta mbaraga aragifite z'umubiri za mbaraga z'umubiri zari zarashize avuga ati nitutajyana ntabwo nzagenda yego nitutajyana ntabwo nzagenda Uwiteka ati nzajyana nawe rero guhera uwo munsi Mose yahise yizera yakira yuko ari kumwe n'Uwiteka yizera yuko Uwiteka ari we ubayoboye dukomeze hasi nanjye urumva n'Uwiteka urimo kuvuga nanjye ndanangira imitima y'Abanyegiputa bajyemo babakurikire mbone kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo zose no ku magare ye no ku bahetswe n'amafarashi be Abanyegiputa bazamenya yuko ndi Uwiteka nimara kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku magare ye no ku bahetswe n'amafarashi menshi byabitegwa ingabo zikomeye intwaro zikomeye zari zaje
ababanye ababanya abanya abanya Israheli abahiburayo twibuke ko akazi kabo kari ako kumva amatafari bwari uburetwa nta n'imbaraga z'umubiri bagiraga ko ntabwo baryaga bararyaga se baretwa se bararya ntabwo izi ntambara bashoboraga kuzirwana nimvuga kurya kuko uyu munsi ndimo ndavuga ibyo mu mwuka tagira umuntu uza kumva iby'umubiri cyane nuvuga ngo n'ubundi umuntu utangiye urugendo nta mbaraga zo mu mwuka bafite kuko mu mwuka tugenda dukura Satani rero iyo aguteye agahururana n'uducumu n'iki warangiza ugashaka ku wowe gushaka kujya guhangana nawe cyangwa hakagira abandi amajwi y'abadayimoni agushuka cyangwa akubeshya yuko ushobora kujya guhangana nawe abenshi bagwayo abenshi bagwayo niba atari bose nirinze kuvuga ngo ni bose ariko abashaka guhangana na Satani bose arabahitana kandi nta n'ikindi kinabashaka abashaka yuko wowe wibaza yuko hari icyo washobora gukora iyo wibajije yuko hari icyo washobora gukora aba yakurangije aba yakutsinze ubanishije nyamara wa wundi uzi neza yuko nta mbaraga afite akishingikiza ku mbaraga z'Imana gusa ararukuka kuko Imana ibigenza neza nk'uko yabikoze hano ku murongo wa 19 marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abisiraheli arahava ajya inyuma yabo ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo inkingi y'igicu yari Kristo urutare rwari Kristo ko hano reka tuvuge ku inkingi y'igicu yari Kristo niwe mucyo wo mu bwami bw'Imana abamaze kwemera yuko turi abana b'Imana Kristo atubereye umucyo Iyo bikomeye rero ni ujya hagati yacu n'ibibazo ni ujya hagati yacu n'intambara zose dufite ariko akondisiyo ke twashitse twatuje twamuhariye urugamba rukaburwe ahita ava imbere akajya inyuma yacu akagira gute yavuze ngo mwihagararire murebe sibyo yagiye ajya hagati tujye utangaje cyo muri no n'uno murongo gikomeye iyi nkingi y'umuriro y'igicu yajyaga hagati yabo ku manywa yabaga ari igicu n'umugoro n'injoro ikaba igicu ikabamurikira ku manywa n'injoro nuvuga ngo abari mu rugendo rw'i Kanani cyangwa se abana b'Imana nta n'umunsi n'umwe bajya bagenda mu mwijima nta munsi n'umwe Yesu yaravuze ngo muri abana b'umucyo mugende nk'abana b'umucyo mugendere mu mucyo Harandi yavuze ngo muwe mukiranuka nk'uko so mu ijuru akiranuka. Aho gukiranuka nyine ni uwiteka gukiranuka kwacu. Yeremiya 23 umurongo wa 6. Ahangaha rero uyu mucyo n'ubundi ni Kristo. Niwe wayoboraga abana b'Imana. Niwe wari wagiye imbere y'ubwoko bw'Imana. Kandi niwe uhahora. Nta joro nta manywa nkuko tubona ko twabonye ko mu isabato ku munsi w'isabato
nta jambo burira byongeye kubaho n'amanywa gusa. Niyo mpamvu n'ibikorerwa muri Kristo Yesu cyangwa se n'ibyakagombye gukorerwa muri urwo rugendo byose bikwiye kuba ari imirimo y'umucyo. Imirimo y'umwijima yose yakagombye gusigara mu nyanja itukura, yakagombye gusigara mu mubatizo. Abenshi babatijwe ibi ngibi tutarabyumva, turabatizwa ariko turakomeza dukora imirimo y'umwijima mu buryo tuzi cyangwa tutazi. Hari abakomeza gukora imirimo y'umwijima nyamara bakabikora mu izina rya Yesu, bagakomeza bakabwiriza, barimo kubwiriza amagambo ya Satani, bagakomeza bakaririmba, bagakomeza bagahanura, bagakomeza bagakizwa, ariko bagakizwa bafite ka gakiza ko kureka kurya ingurube bakarya inkoko, ko kureka kunywa primusi bakanywa fanta, kuko byose bya Bralirwa. Ka gakiza ko kugambirira kutiyandurisha ngo ibyo kurya by'ibwami nk'uko Danieli yabikoze na bagenzi be, ariko bagahitamo kurya ibishyimbo n'amazi bya hehe by'i Babuloni. Ariko byose ni by'i Babuloni. Mwibuke mu byahishwe baravuga ngo ibizaba ku mutunzi w'i Babuloni nibyo bizaba ku mukene w'i Babuloni, ibizaba ku mushumba w'i Babuloni nibyo bizaba ku matungo y'i Babuloni, ibizaba ku mwami w'i Babuloni nibyo bizaba ku baturage b'i Babuloni. Ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe gishobora kuzaba i Babuloni ngo kigusige kubera yuko ngo utaryaga ibyo kurya by'ubwami, kubera ko ngo waryaga ibishyimbo n'amazi ariko n'iby'i Babuloni. Ikibazo ntabwo ari iby'urya, ikibazo naho ubirira. N'abangaba rero urugero rw'Abayisiraheli, kuko ibi ngibi tubyiga nk'amateka, ariko bize amateka barabizi, amateka agira akamaro kuko twigiraho bikatubera kabarori, tukamenya amakosa yabayemo, tukamenya uko byagenze, tukabyigiramo twebwe ab'iki gihe. Tukabikuramo isomo, ibi ngibi se turabikuramo irihe somo? Ni ukuvuga ngo ya nkingi cyangwa Kristo yagiye hagati wa 20 yagiye hagati y'ubwoko bwa Isiraheli n'Abanyegiputa. Mbese icyambere Kristo yagiyemo hagati yabo, ntabwo Abanyayisiraheli bari bakibona Abanyegiputa, Abanyayisiraheli ntabwo bari bakibona ya misozi. Byose ni ukuvuga ngo Kristo yahise agira gute abitwikira? Kristo yahise abikingiriza. Nta kindi babonaga Abanyayisiraheli, abana ba Isiraheli nta kindi babonaga uretse umucyo uturuka kuri Kristo cyangwa se Kristo wenyine niwe babonaga. Bya bibazo byose byari bihari cyangwa ntabwo byari bihari? Byari bigihari kugeza ahangaha ku 20, byari bigihari. Ya misozi yari igihari, na bugingo n'ubu nibaza ko iyo misozi igihari, na bugingo n'ubu inyanja itukura irahari, na bugingo n'ubu Abanyamisiri barahari. Hari abarokotse ariko batarokotse iyo ntambara, icyo nshaka kuvuga, abari basigaye barahari. Abazukuru n'abuzukuru n'abavivi n'iki bakomoka kuri ba bandi bari bateye n'ubundi Abanyayisiraheli. Ibyo byose byari bigihari, ntaho byari byagiye. Ariko Kristo kubwo kumuhanga amaso, kubwo gukomeza inzira, kubwo kumwiringira, ajya hagati yacu n'intambara, tukaba tutakibona intambara tukabona Kristo. Nyamara bya bibazo bigihari. Ku 20 aravuga ngo
iyo nkingi nyumuriro nyine ngo ijya hagati y'ingabo z'Abanyegiputa n'iz'Abisiraheli. Bariya ibabera igicu n'umwijima, abandi ibabera umucyo ubamurikira nijoro. Ntibegerana iryo joro ryose, rwose ni ukuvuga ngo Kristo ahita ajya hagati. Iyo wakiriye agakiza cyangwa se iyo utangiye inzira y'agakiza, inzira y'agakiza navuze ngo inyura mu butayu, bica mu bibazo byinshi. Iyi ngiyi niyo ntambara ya mbere bari baciyemo. Ariko nanone inyanja itukura ishushanya nyine gupfa kuri kamere, gupfa kuri kamere, ukaba umwana w'umucyo ugatangira ukagendera mu mucyo. Kuko aba bana ba Isiraheli kuva ku nyanja itukura nta na rimwe n'umusumi bigeze bagendera mu mwijima, no nta na rimwe. Ariko ikibazo, mbese bari barapfuye? Mbese bari barabaye abana b'umwijima? Umwijima wari uhari bawubona, ariko barakomeje mu mitima yabo bibera muri Egiputa. Niyo mpamvu bashiriye mu butayu. Niyo mpamvu benshi cyane bagiye kurimbuka kandi bavuga ko bari mu gakiza, bavuga ko bakiriye agakiza. Kwakira agakiza ni kimwe, kumenya yuko Yesu ari umukiza ni kimwe, kumenya yuko Yesu agira neza ni kimwe, ariko kubyizera ukabigira ibyawe, ntibibe rusange, ukabigira ibyawe ukabigundira ni ikindi. Dukomeze ino nkuru yacu. Ku Banyegiputa yababereye umwijima. Banyegiputa abo kurimbuka, umwana wo kurimbuka Yesu Kristo ngo iryo buye. Ejo muri heza cyari twabonye amagambo uwiteka avuga ngo niwe nyundo imena urutare. Yego, Paul yaravuze ngo ku bana bo kurimbuka cyangwa se ku bakiri mu mwijima cyangwa se no kubatangira urugendo ariko bakaba ari abana bo kurimbuka bakaba baranze kwizera ngo iryo basitaye kuri iryo buye. Iyo umuntu asitaye arababara ariko agakomeza, ntabwo apfa. Nyamara abamwizeye yarabamenaguye. Abamwizeye yageze gute? Yarabamenaguye, yarabajanjaguye. Nuvuga ngo ntabwo aribo bariho, ni Kristo uriho. Mwibuke muri Daniyeli amagambo yo mu gice cya karindwi, nibuka neza, aho bavuga ngo cya gishushanyo cyose cyari cyaremwe na Nebukadinezari, cya gishushanyo cyari cyararemwe ngo abantu bagisenge, ni ukuvuga ngo twarabibonye. Twabonye yuko Bibiliya biriya bishushanyo na ziriya nyamaswa ni kamere muntu, ni kamere dukomora kuri Adamu, ni ya kamere cyo muri Egiputa. Abirwa babiha izindi shusho, abirwa babyikuraho bakabishyira ku bandi, ibyo birabareba. Ariko iriya ni kamere, ni kamere muntu. Ibuye ariryo shushanya Kristo ngo ibuye ritarimbuwe n'ukuboko k'umwana w'umuntu ngo ryaramanutse riraza cya kintu cyo rikikubitaho, urumva, aho ngo ku birenge byacu ngo byari ibyuma bivanze n'ibumba. Ibyuma bivanze n'iki? N'ibumba. Muri Ezekiyeli bati ni inyundo imena urutare. Kristo ni inyundo imena urutare. Inyundo ibicuze, inyundo imena urutare,
ibicuze mu cyuma. Ishushanya Kristo. Icyuma gishushanya Kristo. Nyamara ibumba rishushanya umuntu, kuko umuntu yaremwe mu ibumba. Nyamara ku birenge bya kiriya gishushanyo cyari cyaremwe, kiremwe n'umuntu, hagira gute? Ni ibyuma bivanze n'ibumba. Nyamara ibyo bintu ntabwo bishobora gufatana ubundi. Nyamara abantu batigeze bakizwa neza, abantu batangiye urugendo nyamara nyine bakaba ba bandi bagambirira, ba bandi birinda gukora ibi, ba bandi batambara gutya ariko bakambara gutya, ba bandi batagira Yesu muri bo, ba bandi bahimbarisha Imana indimi ngo bahimbarisha iminwa, nyamara imitima yabo bagahakana kwera kw'Imana. Bagahakana kwera kw'Imana kuko imirimo yabo irabigaragaza. Yesu aratubwiye ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Ntawe duhimbira imirimo, ibyo bakora mu Kinyarwanda bizi Kinyarwanda neza biragaragara, turabibona. Yewe nibyo tutabonye baraza bakabitwibwirira, bakaza kukubwira ko bavuye ikuzimu, bakaza kukubwira yuko bamaze abantu, bakaza kukubwira ko ibyo bakora biragaragara, turabibona, ni ibumba, ni kamere ishaka kuvangwa no gukiranuka kw'Imana. Ntabwo bishoboka. Rero Kristo we gukiranuka kwacu, uhiteka gukiranuka kwacu, iyaje iyo umwakiriye, iyo umwemereye, araza kamenagura. Ngo yaraje muri Daniyeli niho nyiri, yaraje ibuye ryaraje ritarimbuye n'amaboko y'umwana w'umuntu, umenye ko bya bintu byose byari byaremwe n'umuntu, imirimo ya muntu byose byari byaremwe n'imirimo ya muntu, guhera ku mutwe w'izahabu byose byari byaremwe n'umuntu. Kristo araza arakubita, ariko akubitira hehe? Akubitira hahandi ku kazu yazi, akubitira handi ku kazu yazi, aho kamere, imirimo ya kamere, imirimo y'umuntu, umuntu w'umubiri ashaka kubivanga n'iby'umwuka. Hahandi umuntu ashaka kuvanga iby'Imana n'iby'umwuka. Nyamara Yesu muri Luka abice nkibutse neza yaravuze ngo ntabwo bishoboka ko ufata ikiremo cy'umwenda mushya ngo ugitere mu mwenda ushaje. Icyo kiremo gishya cy'umwenda mushya cyahita gica umwenda ushaje. Ntabwo ushobora gufata vino nshya ngo ushyire mu mufuka ushaje, kubera ko iyo vino yahita ica uwo mufuka. Ubugingo buhoraho ntabwo bushobora kuza ngo bubangikane n'ubugingo budahoraho, ubugingo bwacumuye. Niyo mpamvu mu nyanja itukura abantu bakwiriye kuba basigamo kamere zo muri Egiputa. Nyamara abenshi barazambukanye. Abenshi barazambukanye bakomeza kugendera mu mucyo wa Kristo, ariko za kamere bakizifite. Dukomeze. Abari muri Egiputa bo, abakibere muri Egiputa batigeze batangira n'urwo rugendo rwose, nta na byinshi byo kubabwira kuko n'ubundi baracyari mu mwijima. Nta n'ikindi bakora, ibyo bakora nyine nibyo bashoboye, ni nabyo bazi. Ariko twibaza, twebwe turi mu mucyo, tubere ku mucyo. Uzi kugendera mu mucyo, ukurebye akabona uri umwijima. Abavuga ko dufite agakiza
twabaye abana b'umucyo koko tugendera mu mucyo abatubonye babutubonaho umucyo Yesu yaratuvuze ngo mu mucyo w'isi abantu bakomeje kurindagira inyuma ya Satani twabonye yuko Satani aboshye ariko bakomeje kurindagira kubwo kutamenya kandi duturanye tugendana tubana ubwo baba baratubonyeho umucyo bakaba ari amahitamo yabo cyangwa natwe nubwo turi mu mucyo turacyari umwijima turi mu mucyo ariko turi umwijima ibintu dukwiriye kuba dutekereza nyine iryo joro ryose bariya n'ubundi Kristo yababereye umwijima nyamara abana b'Imana cyangwa se ubwoko bwa Israheli abubera umucyo ndashaka kurangiza kuri iki nuko Imana muri jambo irimo iratubwiramo ibintu bibiri guceceka mu ntambara zose ziterwa na Satani guceceka tugatuza gutuza no guceceka banza ari kimwe silence silence guceceka gutuza rya kabiri gukomeza urugendo ugakomeza ugatumbira aho werekeza ukubwira ikindi kintu icyo cyo cyose umwuka ari wo wose wakubwira yuko ukwiriye kuba witegura cyangwa se uhangana na Satani uhangana n'izo ntambara mu buryo ubwo ari bwo bwose navuze ngo n'amasengesho kwiriye guceceka ukareba kugira neza kw'Imana cyangwa se unubireka ukomeza ugasakuza ugakomeza kwitotomba bakomeza ukabwira Imana ukuntu ufite ubwoba ukuntu rwose mana nibyo abenshi bahita batangira no kwiga imihigo mana rwose n'unkura ahangaha nugira gutya nzagira gutya na gutya na gutya mana n'umubyeyi yabikora ugahita uvuga uti Imana kuko nayemereye ibi n'impamvu yakoze biriya ntubone kugira neza kwayo umutima wawe ugatuma utabona imbabazi z'Imana utabona imbaraga z'Imana kubw'ibigambo wavuze ukibaza ko Imana yabikoze kubera ko ngo wayibwiye ko uzakora ibi n'ibi n'ibi duceceke dukomeze urugendo kwakira Imana twizere Imana twiringire Imana turekeraho kurwana turekeraho kugira uruhare na ruto mu ntambara ziduhagurukiye Uwiteka abe mu ruhande rwacu kandi dukomeze tube mu ruhande rwe we ari mu ruhande rwacu ntabwo ajya hafi arahahora n'ubundi hariya yari ahari ku nyanja itukura ariko ntabwo bamubonaga uretse Mose Imana iduha amaso y'umwuka yo kubona yuko turi kumwe nayo mu byo ducamo byose byose bigende Imana ibishaka mu izina rya Yesu